Iki ni ikiganiro cy'ishusho ku munsi nyarwanda nk'uko mwabonye top 10 za gospel turi muri gospel nyine. Tukaba tugiye kuganira n'umuhanzi wawo wa gospel nyine. Twasanze n'ishusho ku munsi nyarwanda mu kanya gato cy'uko mbokora gumaho ngaho. Nitwa Mihigo Enias Majima. Ayo niyo mazina yanjye. Ukivuga amazina yawe bwite ariko indirimbo amazina ukunda gukoresha mu buhanzi ni Majima. Majima ni ibishimi cye kirimo ibishatse kuvuga iki? Ubundi Majima ni izina ya banyise muri secondaire. Riturutse ku karirimbo nakunda gukoresha ariko ubundi ni Mazima. Noneho bivuga ukuri. Bihinduka rero Majima kubera ko abantu benshi cyane bakundaga kubinyita no kubivuga gutyo bita bihinduka izina. Murabyumva rero Majima aho biva akaba ari umuhanzi wa gospel nyine. Iki ni ikiganiro cyo ku munsi nyarwanda nk'uko byumva turi kumwe na Majima. Umaze igihe kingana gute uri muri music industry ya gospel hano? Umaze imyaka igeze kuri 16. Nkora music. Uririmba gospel cyangwa wahereye muzisi ubonye bikaze bitujya? Oya, njyewe namye nkoresha indirimbo za gospel kuva kera n'ubu numva aribyo nkunda kandi nzakomeza. Wangu uri umudivantiste ibihe byawe byose? Ya, nakuriye muri Eglise Adventiste, mvuka ndi umudivantiste, mbikuriramo kugeza n'uwo munota. Niyo mpamvu kandi nkakunda kuririmba, ndabikoresha igihe kinini, nkunda kuririmba solo. Nono ubu nubwo nshatse kubishyira ahagaragara ariko mu badivantiste ho baranze. Ike any show kini kiganisho ku munsi nyarwanda nyine ko bisanzwe turi kumwe na Majima umuhanzi wa gospel hano muri nani y'abadivantiste. Majima, indirimbo zawe ujye uziririmbamo ni uburyo butamenyerewe mu badivantiste basanzwe baririmba muri buriya buryo, ese ubona bitabangamira abagenzi bawe mpamvu muri kumwe dukurikije indirimbo zawe watugejejeho? Ya, icyo kibazo ni cyiza cyane. Abadivantiste dukumenyereje gukoresha amajwi ane, soprano, alto, tenor na bass, ariko igihe muri korale. Ariko uri umwe ntabwo bakubuza kuririmba ukumva ubishaka, cyane cyane iyo utanga message ifatika cyangwa se igaragara. Naho iranjyana yo ni ukugira ngo abantu wese bisangemo noneho babashe gukunda message ngiye kubaha. Yapo, murabyumva rero mpamvu akoresha iranjyana nuko abari gukora solo yari muri korale akurikiza gahunda. Yap, you know ni Ike any show turi kumwe na Majima. Indirimbo yawe yitwa Kanaka, kuki wayise riri zina? Niye message washatse gutanga? Kanaka murabizi ko ni izina ritamenyerewe cyangwa se rikunda gukoreshwa n'abantu bakuze, ariko Kanaka isimbura umuntu cyangwa se igikorwa kigiye kuvugwaho. Mu rusengero iyo bavuze umuntu ntabwo nari kuvuga Kanaka nkavuga izina rye nkavuga ngo wenda Mihigo cyangwa Bugingo, nashatse kubishya muri rusange kugira ngo umuntu wese yumvemo wa wundi Kanaka risimbura uriya muntu ngiye kuvugaho cyangwa se bagiye gukritika. Niyo mpamvu nahisemo Kanaka nkahita rira zina. Mbere ubundi yitwaga Birababaje, producer ni wanyuganiye JP ati wahise Kanaka kumbona aribyo n'ubundi bijyanye. Nuko nkuko nahisemo iryo zina. Yapo, murabyumva rero impamvu indirimbo yayise Kanaka ikaba iri no muri top 10 za gospel dufite muri uno munsi. Ngira ngo mwayikurikiye cyane abantu bakurikiye top 10 muri Ike N Show. Yap, mu kanya gato ndakomezanya n'umuhanzi Majima kuva muri abadive. Majima, ucitubwira indirimbo yawe impamvu wayise kuriya, impamvu uririmba muri iriya njyana nyine itandukanye n'iy'abadive dusanzwe tumenyereye. Noneho ni izihe gahunda ufite nk'umuhanzi muri gospel? Ni umugambi ufite kugira ngo abantu badukurikiye muri kano kanya cyangwa se abadivantiste bagenzi bawe bumve gahunda yawe ku buryo wenda banayisapotinga? Mfite gahunda yo kugira ngo nkore indirimbo nyinshi nk'uko n'ubundi nsanzwe nzifite,
ahubwo nzishyire ahagaragara abakristo n'abandi batari abakristo barushaho kuzumva kandi bazikunde kuko message nicyo nicyo umuntu abagambiriye niyo mpamvu nta mpamvu yo kuba ngo urakoresha ino message urakoresha ino rhythme cyangwa iyi ahubwo ikingenzi ni message kugira ngo igere kuri benshi igire kandi akamaro ku bantu benshi niyo gahunda mfite muri no minsi ndi gutegura izindi hari ndi ngiye gukurikizaho muzayibona mu minsi iri imbere ndumva atari kera ya prakoze cyane rero makima mbere ko dusoza ariko hari ikindi kibazo nari ngufitiye gira ikintu ubwira abanzi bagenzi bawe ba gospel inama wabagira kugira ngo muziki yanyu nayo izamuke igere kuri level yo hejuru ya gospel music naga abantu bakunda kwitaho ariko ni imwe muri message abantu yagira kamara abantu ni nashishikarizaga abahanzi bagenzi banje kugira ngo nabo baza ari benshi dukore nitukora cyane tugabitanga turi benshi abantu bazabikunda kuko abantu bakunda icyo babonye iyo batabibonye ntabwo babikunda nkubukana kana ngumwe ari kwikunda mutayibonye kobera ko wayibonye no mpamvu ukunda nashishikarizaga n'undi ufite ubwoba cyangwa se uwitinya aze yegere bagenzi be bamufashe kugira ngo ibintu bye bigere kuri benshi iyo niyo message ikenewe muri no minsi murakoze rakoze cyane twa turi kuganira n'umuhanzi Majima mu kigani cyo kumusinya Rwanda tuba twakoze top 10 gospel ibintu byose tuba twabagishijeho aba nakubwira Majima wako buzi cyane kwemera kuganira natwe n'ikindi gihe nitugushaka nizere yuko uzatwitaho ya nakibaza murakoze yeah I can show